Cafe Energy ni ikiganiro kigufasha kuba icyitegererezo mu guhamya intego z'icyerekezo ku murimo. Cafe Energy yubakira ku mateka y'ababaye indashyikirwa mu bikorwa byabo. Cafe Energy. Igitondo cyiza kuri bo bahisemo gukomeza gutega amatwi Energy Radio aho hereriye hose mu bice bitandukanye by'igihugu. Ukaba wahisemo kutwumvira kuri 88.8 n'ibice 8 niba uri mu ntara y'Amajyaruguru, ukaba warimo kutwumvira kuri 90 n'ibice 3 niba uri mu mujyi wa Kigali mu burasirazuba bw'u Rwanda ndetse no mu majyepfo ashyira uburasirazuba bw'u Rwanda. Ntabwo araho nyo ushobora kuza kutwumvira kubera ko no kuri 107.3 ukabuherere mu majyepfo ashyira uburengerazuba bw'u Rwanda ndetse no mu burengerazuba bwose. Ariko kandi n'undi wese uri hakurya y'igihugu cyangwa se uri ibwota masimbi cyangwa se n'ahantu uri ukaba utarimo kumva FM neza, shyira urushinge rw'inyakira amajwi yawe kuri w'eshatu mbabarire koresha murandasi koresha murandasi cyangwa se internete ubasha kutwumvira kuri w'eshatu.energy.rw. Nitwa Nkindi Patrick, ndagushimira kuba rwose muri iki gitondo ubyutse wumva Energy Radio cyane cyane ikiganiro Cafe Energy. Ni ikiganiro kibakira ku mateka abantu babaye indashyikirwa mu bikorwa bagiye bakora, hanyuma twebwe bikaba byadufasha guhamya intego z'icyerekezo ku mirimo yacu cyangwa se mu mibereho yacu. Twese turavuka tukageza igihe cy'ubugimbi cyangwa se igihe cyo kuba turi abasore kandi dufite imbaraga zo kugira icyo dukora, dufite amashagaga, dufite amaraso ashyushye, dufite ibizigira bituma nyine uterura ikintu ukumva uragiteruye, watera intambwe ukumva gukandagira, wakwiruka ukumva koko uri umusore. Iyi ni imyaka myiza yo kugira byinshi dukora, ariko ni imyaka myinshi yo kwitondera ibyo dukora. Akenshi bigendanye n'imbaraga uba ufite, hari igishobora gukora ikintu gishobora gutuma ubuzima bwawe buhinduka bubi cyangwa se bwiza, ariko kandi iyo byabiyo hajemo cya kindi cyo kuvuga ngo ni uguhinduka bubi, akenshi uba wakoze ikintu gishobora kuba cyaguca intege cyangwa se mu byo wakoze byose hakazamo akantu gashobora kuguca intege. Hari umusore umwe wigize kugaruka ku rugendo rwe rwo kuba yarageze ku ntego ze, intego yakuranye, maze atanga ubuhamya agira ati: nahushije amashoti arenga 900 mu buzima bwanjye, natsinzwe imikino igera kuri 300 kandi inshuro 26 nabaga nizeye kuba umuntu witwaye neza mu mukino twatsinze, ariko bikarangira mbibuze. Natsinzwe inshuro nyinshi mu buzima bwanjye, ariko ibyo byambereye impamvu yo kugera ku ntsinzi y'ubuzima bwanjye. Aya ni amagambo yavuzwe n'umwe mu basore bakina umukino wa basket uyu munsi wa none twemera cyangwa se isi yose yemera nk'umwe mu bagize icyo bageraho muri ubwo buzima bwo gukina basket. Yatsinzwe yafashe amashoti kwa kundi ujugunya muri paniye cyangwa se muri kagatete ko muri basket inshuro zigera ku 900 ajugunyamo nti umupira ntujyemo. Hari imikino igera kuri 300 bakinnye baratsindwa, imikino barayitse ikipe iratsindwa. None n'igihe inshuro zigera kuri 26 babaga banatsinze, wubwe ku mutima uvuga ngo nitwaye neza byanga byakunda n'ingi ubutwari igihembo cy'umukino witwaye neza atari kubikarangira atari ngiyewe.
ati nshuro nyinshi mu buzima bwanjye nagiye nsindwa ariko ibyo byose narabiterateranyije bimbera impamvu yo kugera ku nsinzi ndiho uyu munsi wa none mu buzima bwacu bwa buri munsi tugira intego tuba twifuza kugeraho tukabiharanira kandi tugakora cyane kugira ngo ibyo bintu koko tubigereho Icyakora hari ubwo tubikora rimwe cyangwa kabiri twumva ducitse intege gatatu cyangwa kane ugacika intege hari igihe wumva wacika intege ku nshuro ya mbere cyangwa se ku nshuro ya kabiri cyangwa se ku nshuro ya kenshi mu gihe ikintu uri gukora kitari kugenda neza nk'uko wabyifuzaga cyangwa se nk'uko wabishakaga wenda uri umuhinzi wicibwe intege nuko ku nshuro runaka utabonye umusaruro wari witeze nibura umworozi nabyo nuko wicibwe intege nuko mu bworozi bwawe bitari kugenda neza cyangwa se utari kubona umusaruro cyangwa se indi nyungu wari witeze mu bworozi bwawe uyu munsi oya gukomeza gukora cyane icyo wiyemeje ni inzira nziza ituma uyu munsi uza umunsi uzakurikiraho ejo cyangwa ejo bundi wowe udukurikiye rwose uzabasha kugera ku cyo wifuza cyangwa se icyakindi urimo guhatanira ahari wenda uri kuva ku kazi ukumva uri kubona ku kazi uri kuhakura umunaniro mwinshi cyane ukagera mu rugo wumva uri kwimyuza uvuga uti mana yanjye akazi kejo uyu munsi kwimunsi suwejo bizagenda bite wikumva wacika intege kwera cyumva wacika intege guhanga amaso intego yawe cyangwa se intego zawe bituma icyo ukora ukora icyo uri kwerekeza nk'imbaraga hanyuma ugakora nta gucika intege kubera ko hari inshuro nyinshi hari inshuro imwe hari inshuro ebyiri hari inshuro zirenze izo zose bitakunze ahubwo uzirikane kejo bishoboka ejo birashoboka ko wajya mu kazi ukagakora ugakunze ukumva rwose niho hantu ukwiriye kuba waba kubera ko urabikunze cyangwa se urabishaka gukomeza kubaho no gukora cyane nibyo byonyine byatuma intego wihaye ushobora kuyigeraho muri uyu mwaka hari ingero dukura mu mibereho y'abagize icyo bageraho ndetse bikanabateza imbere mu kigano cafe energy cyo kuri uyu munsi turagaruka ku buzima n'amateka by'umukinnyi wa basket w'ikirangirire witwa Michael Jordan uyu nguyu benshi muri twe muramuzi uzakunda kubona akantu k'akarango nko ku nkweto cyangwa se ku myenda ukabona hari umuntu usa n'utandaraje ukoze inyuguti ya A afite baro mu kirere asa n'ugiye kujugunya uwo nguwo niwe Michael Jordan wabaye icyamamare bigeze ku rwego rwo gufatwa nk'umwami wa basket ku isi yose isi yose ikamwubaha nk'umuntu wagize icyo ageraho ndetse wageze ku ntego ye uyu mukinnyi ufatwa nk'umwami w'umukino wa basket ku rwego rw'isi ni muntu ki yakoze ibiki bituma uyu munsi ubwo dutegura ikiganiro cafe energy ariwe twifuje kugarukaho kugira ngo nkwibutse ko iki kiganiro cyakira ku mateka y'abantu babaye indashyikirwa mu bikorwa bakoze bikadufasha guhamya intego z'icyerekezo ku mirimo yacu dutangirana kubwiye ko hari umusore wavuze ngo nahushije amashoti arenga 1900 mu buzima bwanjye ati natsinzwe imikino igera kuri 300 kandi inshuro zigera kuri 26 nabaga nizeye kuba umukinnyi witwaye neza mu mukino twatsinze bikarangira mbibuze ati natsinzwe inshuro nyinshi mu buzima bwanjye ariko ibyo byambereye impamvu yo kugera ku nsinzi noneho mu buzima bwanjye bwa nyabwo uwabivuze ni Michael Jordan ikaze Michael Jordan yavukiye mu bitaro bya Cumberland muri Cumberland Fort Greene muri leta ya Brooklyn mu mujyi wa Brooklyn muri leta ya New York hari tariki ya 17 Gashyantare mu 1963 isumu byara yakoraga muri banke ahantu hitwa Idelolis akaba yaritwaga James R. Jordan Senior mu 1968 umuryango we waje kwimukira mu gace kitwa Wellington ni muri leta ya California y'amajyaruguru bituma Michael Jordan ari naho noneho yakuriye ubuzima bwe bw'umubwana kugeza afite imyaka hafi 4 ngo ntabwo yari yakabashije kumenya kuvugira mu ruhame kugeza ubwo n'abarimu be ngo bavuga ko abatizera ko atazigera agera byinshi mu buzima bwe ari ukuntu ubona umwana ari umwana wicecekeye
mu kinyarwanda cyiza twajyaga tubita ngo ni ibinyetiri, wa mwana wicecekeye witurije uri shayo udakunda kuvuga amagambo menshi abana bakiniraho, ukabona n'umwana uvuga uti sinkuyungu azimarira iki. Uko ni nako Michael Jordan nawe yakuze, yakuze ari umwana udakunda kuvuga, asuzuguritse cyangwa se ari umwana ujunjamye. Ngo Michael Jordan rero yajyaga abona abandi bana bakina mu makipe, ariko we ngo kubera ko atarazwe icyo gihe, ngo byasabye ko abaza umutoza niba nibura ashobora kugenda muri bisi imwe n'abakinnyi cyangwa se n'ikipe, kubera ko yari umwana utazwi ibihora wicecekeye, gusaga akunda kubona abana bakina kumva nawe arabikunze cyangwa se nawe yabishobora, ariko kubera ko atazwi ari umuntu nyine uri aho ngaho, akabona ntago yazigera yinjira muri ikipe. Biza kutuba rero asaba umutoza ati nyakuba watica coacha wamfasha basi nka ngenda mu ikipe muri iyi bisi irimo aba bakinnyi, nkagenda numva ibiganiro byabo uko bitwara byo byonyine, nkajya nkaba nabatwaza n'imyenda. Nginzira yonyine ashobora kumugeza ku kwinjira mu ikipe rero ngo kwa gutwaza abandi bakinnyi imyenda babaga bagiye gukoresha, abakinnyi babaga bakomeye ku kigo yigagaho cyangwa se muri karitsiye. Michael Jordan yize amashuri yisumbuye ku kigo cyitwa Emsley Ray ahitwa Wilmington, aho yatangiye kwerekanira impano ye muri siporo akina imikino itandukanye. Icyo gihe yakinaga basket, yakinaga n'umukino witwa baseball, ndetse yanakinaga n'umupira w'amaguru mu ikipe y'ikigo yigagaho. Ubwo yakinaga mu ikipe yitwa Runway Varsity Basketball, icyo gihe ngo yagorwaga cyane n'uburyo atari muremure byo gukina basket, kuko icyo gihe ngo yari afite metero imwe na santimetero 80, ntago ari ku rwego rumwe n'abandi bakinanaga nawe ku bijyanye n'igikuriro. Michael Jordan rero ngo yashishikajwe cyane no kudacika intege ndetse ngo no kwigirira icyizere akerekana impano ye. Bidatinze rero yahisaba umustari mu ikipe yitwa Runway Varsity Basketball Club. Amaze kubona umwanya uhoraho cyangwa se amaze kubona umwanya ku rutonde rw'abakinnyi b'ikipe ya Runway Varsity, Jordan mu mikino yakinaga yinjizaga mu gatete ku mpuzandengo y'amanota nibura 25 kuri buri mukino, icyo bita carton. No, ngo muri karito ebyiri za nyuma kwa kundi bakina agace ka mbere, aka kabiri, aka gatatu n'aka kane, nibura ngo guhera ku ka gatatu n'aka kane yabaga ngo aribwo atangiye gutsinda amanota menshi, hahandi yashobora kuba yatsinda amanota 25 mu mukino umwe. Ibirongo byaje gutuma ahita atoranywa gukina imikino y'umwaka w'1981, imikino yitwa McDonald's All Americans, maze muri iyo mikino atsindamo amanota 30, bituma abantu batangira kumumenya ndetse no kumutangarira, bavuga uyu mwana wa uyu mwana ko ashoboye. Michael Jordan rero ngo yatangiye gushakishwa n'amakipe atandukanye y'umukino wa basket muri za kaminuza zitandukanye, harimo kaminuza ya Duke muri Carolina y'Amajyaruguru, Carolina y'Amajyepfo, Syracuse ndetse na za Virginia, aho hose batangiye kugenda bamwifuza. Ariko ngo mu 1981 yemeye no kwigira kuri buruse, aho kwigira kuri buruse y'abakinnyi nyine, ajya gukina umukino wa basketball muri kaminuza ya Carolina y'Amajyaruguru ahitwa Chapel Hills, aho yize amasomo ajyanye n'iby'umuco. Michael Jordan rero yabaye umukinnyi watsindiye umudari wa zahabu inshuro enye muri shampiyona ya basket yo muri Amerika NBA, anatsindira imidari ya zahabu ibiri mu mikino Olympique, ndetse inshuro ebyiri ngo yabaye n'umukinnyi w'umwaka muri basketball. Wa mwana utaraciwe intege no kuba baramwitaga umwana w'ikinyetiri cyangwa se umwana ujunjamye, umunsi ahana yari atangiye gutwara ibihembo. Nyuma y'imyaka icumi Michael Jordan yahuye n'indi mbogamizi ikomeye cyane, ubwo yabaga nyiri ikitwa franchise NBA ya basket, byabaye ngombwa ko akoresha amafaranga kugira ngo yishyure igihombo cyatewe n'ibikorwa bikomeye ikipe yitwa franchise NBA ikipe yari afite yarakuze nyine agura aka gakipe kitwa franchise NBA. Iyo yabaga ngo ababajwe cyane no kuba atabasha gukina, ngo yifungirana mu rugo akarira amasaha menshi cyane rwose, kwa kundi babaga bavuye nko gukina batsinzwe rimwe rimwe, ati nitwaye neza, abantu barimo kumubuinga, barimo ibinyamakuru birimo kumuvuga bati turi wa cyagitangaza uyu munsi
cyasubiye inyuma yifungiraga mu rugo akitekerezaho hanyuma akamara amasaha menshi arimo kurira nyuma y'imyaka 10 Michael Jordan yagiye ahura n'ibintu byinshi bitandukanye ariko none nko muri champion ya 2011 ikipe yengo yatsindiye ikipe yagize amateka mabi muri uwo mwaka kubera ko ngo yatsinze imikino 7 iza gutsindwa imikino 59 ibintu nicyo kintu kibi cyamubayeho mu mateka ya NBA uyu Michael Jordan turi kuvugaho muri kariyeri ye mu buzima bw'imikino ye cyangwa se bwa kariyeri yatsinze imikino 76 yagiye akinira amakipe atandukanye nkaho muri kuva mu gihe cy'1984 kugeza muri 1993 yakiniraga ikipe twa Chicago Bulls hanyuma kuva muri 1995 kugeza muri 1998 nabwo yongeye gukinira ikipe ya Chicago Bulls yahawe ibihembo byinshi bitandukanye birimo ibikomeye cyane byanga byakunda rero nawe niba nkuko byagendekeye Michael Jordan mu mikino yabaga yatsinzwe hahandi yabaga yizeye ko ari buze kuba OMD match cyangwa se ariyo byita OMD match ra cyangwa byita MVP umukinnyi witwaye neza mu mukino akabibura hahandi yatsinzwe imikino igera kuri 300 hahandi ku kigo cye aho yigaga babonaga ari umwana utazigira ugira icyo yigezaho kubera ko yabaga yijunjamiye rwose yicecekeye hahandi atarazwi byatuma ashobora kuba yakina mu ikipe y'ikigo nkwibutsa kugira ngo abashe nibura no kwinjira muri bisi abakinnyi abandi bakinnyi bagendagamo byamusabye ngo kujya batwaza imyenda kwatiti coach mbabara ntwaze bari abahungu imyenda basi nicarane nabo nawe rero niba ugerageza kugira icyo ugeraho byanga byakunda uzahura n'inzitizi abantu bose bazabona ko wahuye n'inziti abantu bose bazabona ko wahuye n'inzitizi ariko nta numwe uzagukuriraho izo nzitizi uretse wowe ubwawe binyuze mu kongera gukora icyo wakoze ejo kikanga cyangwa se icyo wakoze ejo hashize ntikiguhe inyungu ari igihe tuzahura rwose nimba umumotari uvuga uti mana yanjye banyandikiye moto yapfumutse moteri yagonze ufite agahinda kenshi nzabibona ariko nta kintu nzabikoraho ari igihe tuzahura wasaruye ariko ibyo wari wasaruye ugasanga nibikeya ubabaye mu mutima wacitse intege nibyo rwose uzanabimenya nta kindi nzakubwira kugira ngo ihangane ariko wowe hari ikintu wakora kuri ibyo ngibyo nta muntu n'umwe uzigera gukuraho inzitizi uretse wowe ubwawe binyuze mu kirere binyuze mu kongera gukora icyo wakoze ejo hashize ntikiguhe inyungu cyangwa se ntigikunde ariko noneho uyu munsi ugiye ukomeza kugikora ukagerageza gutekereza ku mpamvu yatumye ubushize bitabyara inyungu hanyuma ukiyemeza guhindura mutuntu duke duke nibwo uzagera ku ntego watangiye niba ucuruza uyu munsi cyangwa se ejo hashize ukaba waratashye rwose nta n'iripfumuye utahanye tekereza ni byatewe n'iki ese imvura yabyukiye ku muryango ese ninge witwaye nabi ese niki cyatumye ejo ntabona amafaranga hanyuma uyu munsi wo kuvuga ngo reka ndyame n'ubundi ejo ntago nacuruje ahubwo uzinduke wirukankira ku hahandi ucururiza uzinduke wirukira ku murimo wundi ukora n'ubwo ejo bitagenze neza uzindukire mu muhanda nimba uri umunyonzi cyangwa umumotari uzindukire ujya kurangura nimba usanzwe ucuruza uzindukire ku kazi niba ejo rwose bose yarakubwiye nabi cyangwa se umukozi mugenzi wawe mwaragonganye ntabwo ari ikintu cyo kuguca intege ngo ugende ujye mu biro uvuga ngo ah n'ubundi se ko bangendaho ngo reka niryamire ndabyukira igihe nshakiye oya icyo si cyo gihe ahubwo reba ikintu ejo ko bitagenze neza ejo niki cyatumye ejo bitagende neza hanyuma uhindure bikeya mu byo urabaza kuba wamaze kwisuzumamo nibwo uzagera ku ntego watangiye nta gihe cyo gukora kibaho ntago gukora bigira igihe cyose urakora nta n'igihe cyo kudakora kibaho igihe ni igihe wowe kora igihe cyose wahitamo gukoreramo ibyo ushaka gukora hita ubikora ibitagenda neza uyu munsi ejo wongere ubikore ejo bundi wongere ubigerageze byanga byakunda bizakunda isomo rikomeye dukura ku buzima bwa Michael Jordan ufatwa nk'umwami wa basketball muri iyi si ni uburyo ataciwe intege n'uko yahushije amanota menshi yateraga mu gatete batera muri ya mupira
ntabwo yabaye icyamamare bigeze aha kubera ko atigeze atsindwa imikino ikomeye reka da yaratsinzwe rwose arongera natsindwa yabuze ibihembo n'ibihembo kenshi yaravunikaga mu mikino yakinaga yagiraga umunaniro icyakora kubera guhozaho no guharanira gukomeza gukora neza ibyo abona ko ari nk'intego ye yarakinnye aratsinda aramamara ndetse aza no kubona amafaranga yo gutunga umuryango we ndetse na ubwe ngaho tekereza ku musore ukiri muto wabonaga afite ubugufi butatuma kina basket utekereze kuri wa musore utaruye warigiriye icyizere cyo kuba yavamo umukinnyi w'igihangange umusore byasabye kuyemera kujya atwaza abandi imyenda kugira ngo abone amahirwe yo kujya yo kuba yabasha kwinjira mu ikipe wenda bari nko mu myitozo ibi byose hamwe n'ibindi byinshi bitagarutsweho mu buzima bwe byashoboraga gutuma atanasubira no kwitoza cyangwa se akaba yanahindura umukino nende mukubwira ngo ibi byose hamwe n'ibindi byashoboraga gutuma uyu musore acika intege adasubira kwitoza cyangwa se akaba yanahindura umukino akina ariko nyamara kubera kudacika intege Michael Jordan ubu ni ufatwa nk'umwami wa basket kwizi uwo duteza amatwi kwishura aho wiga uri guhura n'ibituma wumva wareka ishuri cyangwa se ugahindura aho wiga n'icyo wigaga kubera kubona bitari kugenda neza oya wicika intege ahubwo utekereze ku mwanzuro mwiza uri gushyira uri gushyiramo imbaraga ukiga bishishikariye kandi ubihatanira uzatsinda nta kabuza wowe uduteza amatwi kukazaho uri gukora kubona usaba bitarimo kugenda neza hari udutikutiku turi kukuza mu matwi hari abarimo kukurwanya hari abari kukuvuga nabi ntabwo ari igihe cyo gusezera cyangwa se cyo gucika intege ahubwo wowe kora ubikuye ku mutima fata umwanzuro mwiza wo gushyiramo imbaraga ukora ibyo ugomba gukora ubinoze kazira ndanze kandi ugakuru gakunze yananiwe tera amashoti 900 mu buzima bwe muri kagakangara yatsinzwe imikino igera kuri 300 yambuye cyangwa se ntabwo yahawe ibihembo 2026 yabaga yiteguye ko ari buze guhabwa kubera ko ngo yitwaye neza mu mukino nyamara mu mwaka wa 2020 umutungo wa Michael Jordan wabarwaga mu gaciro ka miliyari imwe na miliyoni 600 z'amayero arubwo nawe wabura umucuruzi uyu munsi cyangwa se ejo ukaba nta nyungu uri kubona bumva bitari kugenda neza ariko igisubizo si uguhindura business ahubwo ni ukongera umurego muri business urimo gukora ukiga amayeri mashya n'uburyo bushya bwo gukora hanyuma ukizera ko ku munsi w'ejo cyangwa se kundi munsi uzabona inyungu ikigano cyitwa Cafe Energy ni ikigano cyubakira ku mateka abantu babaye indashyirwa mu bikorwa bakoze twe bikadufasha guhamya intego z'icyerekezo ku mirimo yacu nitwa Nkindi Patrick reka nkwifuriza kugira umunsi mwiza bye Cafe, Energy.